Muhubuza, muhubuza, muhubuza. Hamagara umugabo wawe. Muhamagare. Hamagara umugabo wawe. Muhamagare njye. Hamagara umugabo wawe. Ndasubira kwiryamira, ikirego cyarangiye. Umva, mbabara utabara hano mu rugo rwose, twatewe, twatewe. Ntabwo ncuruza inkweto ariko. Muhamagara. Nanjye ntabwo nzi ibyo aribyo, ndakwinginze, abaturanyi bamereye nabi. Nanjye Tabara, akazi fatira aho nagasohotse. ugeze ugaruka. Umva, cishwa hano madamu, mubwira. Nanjye akazi nagahagaritse. Cishwa hano usanga harakuze. Nyabugogo hese ko wagira ngo ni wa mugore duturanye uvuga nka koperative. Umva, namaze umugabo wawe Muze, muze. avishwe hano. Turabikemurira hariya. Genda. Ubusa. Uraza. Iyo ncuruza inkweto. Oh my God. Ese ngo bimeze gute? Meze neza. Ngaho nimumbwire, bimeze bite? Niki gitumye munkura mu kazi? Reka nkubaze, ni gute wubaka ntutsigire n'akantu k'akayira byibura gatoya ko gutambuka? Ni gute undengera, ukandengera kandi utanabimbaye? Ariko wa mugabo we, kuki ugira isoni? Ariko se ko ari uriya mufuka twashyizeho kugira ngo Ese uriya mufuka uwushyiraho mwande? Wigeze ubimbwira? Ese wagira ngo amazi atwara inzu yawe? Wawushyiraga mu kwande? Kugira ngo amazi Uriya atazatwara. mufuka se nabuze ahantu, nabuze n'aho ntambukira. Oh my God. None se uragira ngo bigende bite? Wowe nkumva Iki nicyo umva, reka gitumye munkura mu Wowe jya kora karetse nakugira. Urabona twe twicaye aha turi imburamuko. Umva, reka nkubwize ukuri, uriya mufuka reba ahantu hose akayira ukuntu byagenze, urebe kandi ngo umugore wawe yavuze ko ari wowe wahubakishije. Ni gute wifata ukandengera? Ese ubundi wa mugabo, reka nkubaze. Ni uyu nguyu. Ni Barimo bahamagara. Ariko reka nkubaze, ubundi wa mugabo we, ko wirirwa mu rugo wigirwa mugabo, nta nubwo uri n'umugabo, nta nubwo ubuzi n'abaturanyi bawe, ese ubundi wabamenya ute bubaka utanabizi? Wakwirirwa mu rugo ariko Ubaceceka? ntabwo nirirwa muri kariya Umvaga kayira. abanyamagambo, yewe nagurishije utwo nzi twose mu cyaro nza kugura hariya. Cyakora wa mugore we, sizakubona. Umvaga abanyamagambo, isi zambara, umva akabone rubi. Oh my God. Umva, kagenda uzabone, kagenda uzabone, kagenda uzarube. Umva, kinera mu rubanza bw'akazi y'umugore gusa, nta soni. Chéri, ngaho mbwira ukuntu ari kuvugana Umva, n'uyu muntu. gakubwe mu bishugi, gakubwe no mu rugo. Ariko se rekeraho umugore wanjye rwose, murekeraho, wikomeza kumutuka gutya. Kubikemura kubera ko muri Wowe kize kuri igirwa ziba zibagirwa mugabo. Ariko nanjye mba ndi mu rugo. Abanyamagambo muri Ese mu rugo gusa, uzajya wicaye ubona tutare nirwa naramuga- urya nk'uwicariye umwobo w'agatwa. Nirwa ndaye muri Ziba ibyo ziba se muri zibazwa, ndi kuvugana n'uyu nguyu wandengerega abanyamagambo, buriya hari n'ijana ryawe ririho. Ko se ubundi ko mbona mufite ari mwebwe mufite ibibazo biruta ibyo mwatejwe tije hariya, n'ubundi Reka mwabanje nkubwire rero wa mukabikemura mugabo, ibyanyu. hegitari. Uyu mugabo njye nta nubwo nari Umva, muzi. Wamumenya ute se ubundi ko uri uganda urya nk'uwicariye umwobo gusa, nta kintu urya gusa wagatwa? None se kabyuka ngo agenda agiye mu Umva, kazi. umva, kandi utamuzi se ubundi sawa wirirwa wica abandi bagabo bagera mu kazi, wirirwa usutaraye gusa. Ntako ndabona. Umva, sawa. Ariko Umva wa mugabo rero, namumenye, namumenye. umva wa mugabo. Uyu ni umuturanyi Urabizi ko wanjye. biriya bintu ndashaka ko mubisenya mukatsa. Ariwe, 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 ngo tugira gute? Ariko wa mugabo umva Tubisenye urugo rwacu rugenda. Mbisenye amazi atwara inzu yanjye? Ninjye nakubwira ngo ugure ubutaka butoya. Oya, oya. Ko mbona kumvikana nawe. Umva rero nkubwire, iriya sambu yanjye iri hariya iruta hegitari yo mu cyaro. Ndabyumva nyine ibyo wenda Senya usubize isambu yanjye. Wenda ibyo birumvikana, ariko wimbwira ngo njye gusenya se? Umva, Ubujijwe n'icyo. zibazwa, zibazwa. Chéri, ngamba barakubwira ukuntu Umva, jyewe bari umva, kuvugana nawe. nagira ngo nkubwire ko kariya kantu wandengereyeho karuta hegitari yo mu cyaro. Niba ari n'amafaranga Nta ushaka. mafaranga nagusabye, wajya kundengera se kuki utaje ngo tuvugane iby'amafaranga? Wandengereye wowe wabanaga wubaka mu kawe, rega wari wakataye. None se urashaka kugurisha? Inde? Gusa nta kintu bacyumva. Reka rero nkubwire wa mugabo we, sibyo? Kariya kantu wandengereyeho kari akayira, njye nagurishije ibyanjye byose mu cyaro, mfata decision yo kuza i Kigali. Kariya kantu ubona wowe washyizemo umufuka, ubona kadafatika, kariya kantu kandutira hegitari yo mu cyaro. Ni metero Umva, zingahe? biriya bintu Ushaka byawe angahe basi usenya. tuyaguhe tukwishyure Umva, ariko reka tuve amahoro? umva, angahe? Wowe undusha amafaranga. Ako nanjye nabibabwiye. Nishimiye ko urugo rwacu rugenda hejuru Urugo rugenda hese kuki bwaguza gasa? Umva, umva madamu, shinga imushimushi watera gashinga imikoro kwa rugamba aratiko kuvugana n'umugabo wambwiye ko utabizi. Oya, oya. Iyo ubizi tuba twabikemura. Umva mugabo, bite byawe? None ushaka ko tubikemura gute rero? Ndashaka ko ubisenya ukansubiza ubutaka bwanjye. Mbisenye amazi atwara inzu yanjye? Ninjye nakubwira ngo ugure ubutaka butoya. Yewe, niba ari amafaranga ushaka. Nta mafaranga nshaka, ndashaka isambu yanjye. Nakubwiye ko kari akantu wandengereho karuta hegitari yo mu cyaro. Uri mwiza. Umva, umva, gabanya amagambo wananibwa we. Wowe urigirwa mugore, nta nubwo uri umugabo, uri guca utaraye, nguhahira urya gusa, ngutekera ngukwikira nkaho uri poubelle, nta nubwo warasohoka ngo Niba urebe ko nk'imanza, wari niba imanza umbyukirije Gabanya amagambo. hejuru. Umva, ziba ibyusi basi bazwa ziba aho ngaho. Ndabyumva. Sha, rero njye ndabona nta Ntabwo nashobora kumvikana n'umugore uvugira hejuru gutya nk'isani. Wenda we nk'umugabo urabasha kunyumva. Wenda aho yagufasha. Ubwo se nganzwa murumvikana? Ntabwo banyumva. Umva. Oh my God. Rero urabona ibi bintu ni ibintu bidakomeye cyane ku buryo twahagashwanye nk'abaturanyi, sibyo? Niba uriya mufuka wenda wararenze uwo santimetero zingahe, n'ubundi inzu yanjye iramutse igiye, n'iyanyu ntiyasigara, sibyo? Ndakumva, murumuna wanjye. Ikintu rero cyaba cyiza hariya, sibyo, mwe mureke twumvikane. Niba ari n'amafaranga wenda yuko twabangirije, tuyabaye, sibyo? Ariko tureke kwiha rubanda ngo dushwane gutya. Urabizi ko abagore nyine se nabivuga gutya. Wahora ni ikireba ukuntu afunze ishati, bamvanye mu rugo ngo nje gukiza intambara benda kwicana. Ndabibona, Reba inkweto ndabibona. z'umugore nzifite mu ntoki, nambaye ibirenge abe na kamambiri, bamvanye mu rugo gutyo. Imana. Ngo umufuka ngo warawumanuye, nanjye ariko nahageze kuko ndabibona. Waramanutse byo, waramanutse, nanjye Niba ari imvura simbihakana. cyangwa ari nawe wawumanuye. Simbihakana. Ariko ibyo tugomba kubikemura nk'abantu duturanye. Iyi nta kintu na kimwe gishobora gukura. Ariko iwanjye nta jambo mfite. Ihangane wa muvandimwe we, ndabibona ko wagowe kuko uriya mugore Wahora Mwana n'iki? nyagasani. Reka twebwe tubashe kumvikana, sibyo? Ndakumva. Nubasha kumvikana nanjye, uko nawe ejo n'ejo bundi inzu yawe amazi yayitembana ukaba wakurura ubutaka hariya, ni ibintu bisanzwe ku baturanyi. Ikibazo gihari, dushobora kumvikana sinahe iwanjye. Oh my God. Dushobora kumvikana sinahe iwanjye, kubera ko uriya mugore buravugira hejuru. Nabibonye. Rimwe na rimwe ajya nkubita, ariko nkabyihangana, simbibwire n'abaturanyi. Abandi bana. Ubu ntabwo ubona ino nkovu mfite, ni umwuko yankubise. Rwose niba Ariko sinigeze njya kurega kubera ko naramushatse, ndabyihanganira. Umuvandimwe wese ko umuntu wagowe. Wahora ni iki, murumuna wanjye? Niba ari ukuri mushaka, ahubwo muzabwire barumuna banyu bazabe banabyihore, bagume babasiribateri. Oya. Ariko uriya mufuka wo ni nyirabayazana. Reba bamvanye mu rugo, ishati bayimfungisha nabi, inkweto ubu mva, urabona izi nkweto ari izanjye, ni iz'umugore yambwiye ngo nzimutwaze ngagiye mu kazi. Ubu ni wowe urimo uratwara inkweto z'umugore mu ntoki? Ese ndi umukarani? Ba bantu bananyuze bambwira ngo ndazicuruza, ahubwo zigurishwa, nanazigurishije sinataha mu rugo. Rero ni ukuri kw'Imana, noneho we ntiwashatse, ahubwo waherekeje abandi. Oh my Ahubwo God. hari abantu njye nca ahantu bajujura ngo baranshatse. Are you normal? Urabona atari ko biri. Sinzi ubundi ariko se.